Akaba ariyo mpamvu rimwe na rimwe n'urubyiruko rubona ko ari nk'ubuyobe mu buryo runaka, kandi si ubuyobe. Gusenga habamo discipline. Gusenga ukongera ugakora ntabwo bikuraho ko Imana ikumva rwose pe. Imana irakumva, kandi burya ijambo ry'Imana rivuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. So iyo wisenze ukongera ugakora, nta kabuza ko Imana ishobora kuguhera umugisha mu byo uri gukora. Iravuga ngo hera kuri gato nanjye nongereho, ufite iki kugira ngo nongereho? So ntabwo wagenda ngo wicare. By'ukuri iyo usobanutse mu mutwe, ntawe ushobora kukujarajaza ngo akujyane gutya, kumanure gutya, gucurika gucurukura. Ibitangaza by'Imana ntawe utabyemera, ariko mu by'ukuri bikorera mu byo dukora n'intego twihaye. Buryo runaka, niba uri itorero cyangwa se garagaza igikorwa remezo gishobora gutuma n'umuyoboke wawe abasha kubona ubuzima, ubuzima bwe bubasha kuba bwahinduka. Ni imyigishirize rimwe na rimwe.